Ikaze mwese mukurikiye TV 10 ikaze kuba dukurikiye no ku mbuga nkoranyambaga ikaze Christine ikaze Belize yakoze mumeze neza cyane twaramutse neza mwaramutse neza mwiriwe neza twiriwe byose Christine wumeze ute meze neza nk'ibisanzwe na mahoro ndabona umugani wa wundi ugiye uvuga ngo gupyatura ndo nawe gupyatuye bampyatuye gute ubwo uvuga nuko nyine arasa neza niyo terme umuntu umwe muri twebwe akunda gukoresha rero ikiganiro the real women ni kwa gatandatu no kwa kane ngira ngo ni kwa kane no kwa gatandatu saa moya ndetse na saa mbiri kwa gatandatu ni saa mbiri z'umugoroba ndetse no kwa kane ni saa moya z'umugoroba deri muri iki cyumweru bimeze bite muri iki cyumweru bafitiyemo udushya twinshi cyane tubafitiyemo utuntu twiza dutandukanye harimo turavuga ku bijyanye na fashion Kigali next top model tubafitiye n'umutumirwa udasanzwe we nanze kumuvuga nibagiye kure baba bategereje baramubona Kristo uremeranye nawe ngenda byemeranye cyane ngira ngo baraza kunezerwa wenda nsubiye kuri ibyo bintu bya fashion ni iherutse kuba mu cyumweru gishize yari ibintu byo kwerekana imideri akanatorwa n'umukobwa urusha abandi kwerekana imideri mu Rwanda mukomeze mubane natwe rero turahari namwe kugira ngo tubashimishe ndetse mugire n'icyo mukura mu kiganiro cyacu ni The Real Women Show Hello Adera Mukasa How are you? I am fine, thank you. Sit down. I'm in California dreaming about who you are in California. I am here in Kigali. Ni giti kinyoni in three of birds. Bird that flies in birds. Hello. Can you hear me? I can't not hearing you. I thinking it is a question of rezo. Banze ikibazo cya rezo. Nkuko twari tubabwiye rero umutumirwa wacu uyu munsi akaba ari umukomedia. Kaze mu kiganiro. Ubwo se baranyumva buriya. Murakoze cyane. Nshobora kwivuga se buriya. Nkabundi nkaba nitwa Kayitare mu Banyarwanda nitwa Kayitare umusore gikundiro kumana no ku bantu kubemera no kubatemera ndetse no kubateganya kubatizwa ariko mfite ni igifaransa by the way nakoreka ndike kuvuga igifaransa batazadutera bya kwa kundi ariko nkaba ndi Kayitare Lucas Kayitare Bogos le boss archevêque le bobo chouchou charmant oui l'homme qui a traversé l'océan Pacifique à la nage aller retour ndumiwe cyane ayo se n'aya mazina yawe se cyangwa yose nanjye rwose mbese nanjye pe hanyuma ayo papa na mama bakwise cyangwa hari n'ibyo kubaka izina se umukino ubure wasanga baragiye bani bigora urabona umuntu aba yaragiye agira ahantu henshi aca agira ibigwi runaka bigatuma amazina agenda yiyongera uko umuntu akura ku myaka 80 nzavuga amazina bagire ngo wenda ni nk'indirimbo y'abakongomani ko nayo nzi ko si ufite imyaka 80 Kusufite ngai. Aha. Fite 13 ariko za 14. 12. Urakoze cyane Lucas ikaze mu kiganiro. Ariko se inganzo y'ubukomedia uyikura he? Bon sindi bugiye kubeshya ngo ni mu muryango ngo nge manuke nge hasi cyane gusa ni impano ni ngewe muri famiye ni nge waje mwizanye. Ntaya tujya muri famiye cyane gusa ni ibintu nkunda kuva nkiri mutoya. Ndetse ariko hari no mu grandpère nawe yarabifite cyane muri we so ubukomedia rero ni ibintu bimbamo kuva kera tu nonese ubwo urabyuka mu gatondo ukavuga ati ngiye kuvuga papa ute cyangwa ubona akantu ukahita ok bon nteke ko buri muntu wese burya mu mutwe afitemo nakwita ngo nakagabo k'agasazi kamubwira ibintu bisekeje cyane gusa difference nuko hari abenshi wenda ntibabyitaho cyane ariko ngiye nk'iyo kaje kakambwira nk'ibintu mpita mbivuga ako kagabo k'agasazi kakubamo ariko se tubwire ikara ka video ka papa wote wagakoze kakujemo gute kugira ngo wiganire iyi ndirimbo amaze kuva amaze kuva hano
nitwa Efrem Gakwavu nkaba ndi umufana wa Stromae mudatengu impamvu namwise mudatengwa nuko atari butengwa abanyarwanda indirimbo ya mbere nkunda ni yaenda ababaza umukobwa ngo kujya tereta papa utereta papute utereta papute utereta papute ute utereta papute upurupupu akoze cyane nkuko mubizi mu Rwanda ntago twagiye tuvuga indimi cyane z'amahanga bitewe nuko ikinyarwanda ubwacyo kiduhuza bikaba ariyo mpamvu usanga hari umubare munini w'abantu batari bamenya nibura batumva vavaye na nk'icyongereza cyangwa igifaransa bigatuma indirimbo iyo tuyumvise mwagiye mwumva indirimbo bavuga ati ndashaka wenda agasaba nko kuri radio ngo ndashaka indirimbo ya Ramba na Dina ashaka kuba La Bandina cyangwa se indirimbo nyine bazumva bo uko zije so nka papa ute umunyarwanda hari igihe we yumva ari utereta papute ute papa ute urumva sinibyo byose simbyo byonyine ko n'indirimbo z'u Rwanda barazihindura niyo mushaka naza kubaririmbiraho dukiya nyuma ndahogoza mbese ufite n'inganzo ufite imana nyinshi ufite n'inganzo yo kuririmba uradusigira ariko kamwe ndabaririmbira nta kibazo ufite imana twebwe aha sinzi yari yaduhaho sinzi ariko burya rero nta muntu utagira impano hari impano nyinshi mu buryo butandukanye cyane hari impano muri iminota tumaranye imbere behind the scene ubona nk'imana ya Kristela ariye bon Kristela ashobora kuba afite impano yo kubona impano abandi bafite bitari n'ibyo ariko hari nyinshi hari uravuze ngo ufite vision yego mane hari impano nyinshi hari impano yo kutagira impano kuko ntago ari abantu bose hari abafite impano iyo udafite impano rero aba ari impano Imana yaguhaye hakaba n'impano nk'iyo nari maze kuvuga yo kubona ko undi muntu afite impano ukabibona ukabimenya hakaba n'impano ya gatatu yayinda ubutazi nk'ungu ushobora gusanga uri umukino ukomeye wa golf kandi utabizi kora ntazi ntarabona na bare hano hirya hari tere ya golf turaza kujya kureba kuko arayifite nabibonye wabibonye nabibonye rwose nanjye vision nari nayigize nk'uko cyane pe gusa mu buzima busanzwe ubundi iyo nishimye ndatitira cyangwa ajunjama ariko none ubu ngubu urarakaye cyangwa urishimye oya nyine bwo nishimye cyane uri kujunjama cyangwa uri gutitira ariko abantu bo muri kigiye bahari abantu b'ibitangaza wa mperezo kujana n'umuntu gusura umuvandimwe tugezeyo bagiye kutuzimanira baramubaza ngo ariko tukuzanira icyayi cyangwa tukuzanira fanta aravuga ngo ntakibazo mu mperezo icyayi mugihe ntegereje fanta Lucas yes Lucas arakora wasanga nk'ubu warize cya biology cyangwa warize ibijyanye n'ibidukikije ariko ukaba ugiye kuba umukomedi ngiye ndashaka kumenya ibyo bakwigishije ku ishuri n'ibi aba murakoze cyane ubundi kubigira komedi nuko aba ari passion ni ikintu umuntu abakunda muri we akumva kuba atagikora ngo nabandi wenda babyishimire akumva bisa nkaho bimuremereye ariko ubundi ndi umu ingenieur narangije nize kaminuza muri surveying ibintu bya topography ariko nka none komediyo ntago byambuza kwikora ko iyo umuntu umva afite nk'impano ashaka kwisangiza n'abandi ino ntago bisaba wenda kubyigira cyane harya topography wabwira abanyarwanda cyane kuko ndabizi ko ubungubu hari nk'aka geography ho gato no hari nk'ahantu bakina nko gupima nk'ibibanza mwumva ko ndi umuntu ukomeye cyane cyangwa se kubaka imihanda n'ibindi nk'ibyo ngibyo mbese ukamenya nimba hakwiriye kubakwa cyangwa bidashoboka ahubwo nandi gukeka ko ushobora kuba warabyize ko ndi umusa nk'ubu bidashoboka njye nanjye mfite impano yo gusobanukirwa vuba vuba amen amen urakijijwe hanyuma rero utubwire ese ubukomediye bwawe abantu babufata gute bon cyangwa se ababyeyi muri famiye kwa mpereye kuri famiye ni barabikunda cyane mbona banshyigikira mu buryo bushoboka bwose ndetse niyo urebye banshyiraho imbaraga cyane bambwira ati se bino bintu byawe watangiye kubikora professional mu rwego rwo hejuru cyane mpereye kuri famiye ubwo barabikunda cyane n'inshuti zisanzwe ngira n'amahirwe yo kugira inshuti z'abantu bakunda guseka cyane bakunda gusetsa ugasanga iteka duhora twisekera so ugasanga bari kumbwira wenda mbigemo cyane no kuba banyica janga hagati y'abantu babiri bakunda gusetsa no guseka murumve ko turasetse se buri suko wonderful oya byabaye wonderful wonderful yes hanyuma tubwire ese wigeze ukora nk'amashow nka ya Arthur cyangwa ba Michael bajya bakora amashow bagatumira abantu wowe wari bwatangire kubikora okay bon narazikoze ariko ntago ziri ku rwego ruri hejuru cyane nagiye nzikora muri Eastern Province mu bice bya Nyagatare narazikoze ariko nkiga no muri secondaire najyaga nzikora inshuro nyinshi cyane rwose nkakora show abantu bakayitabira kandi bikaba byiza cyane yego cyane cyanjye Korodina nibo sikongeye kuguhamagara nakubwira ngo iyo myate yawe niyo maribori ngiye nkunda pe
uri gushiriza umuceri ntacyo ndakwamagara ni marakoze ibyo mu sasita z'ijoro yego mwa dusoza turashaka ugira akantu ubasigira ubereka ubabwira yatubwiye ko afite inganzo yo kuririmba ubwo mukanyura nyinshi nta wabivamo umukanya yaturirimbira ese nabaririmbira kamaze baririmbira icyo ushaka rwose nta kibazo ariko buriya ndikumva nizeye ko bari kunyura bari kunyura ariko mpakeya ntacyo wekeya umere nka kakantu bacumika mu mikoro gutyo bivuze murabizi muri iki gihe nk'uko mwagiye mubona abanyeshuri bakoze exit ejo bundi buryo umunyeshuri bite nibazo abarimo by'amashuri akenshi anatekereza yumva indirimbo yakayitekereza mu mashuri tukigara mu secondaire byize kubaho ngeze mu wa gatandatu hari hageze uwo medi niba ari kundeba kuri televiziyo namusuje buri arahari arahari hari nk'indirimbo yagiraga bitaga akaramata wenda nayibarimbiraho gatoya nk'umunyeshuri Ninde utaziko gutsinda bigora ninde wifuza guhora sibira iyo ufite kumenya akagukopeza biruhura umutima biruhura umutwe Inyenyeri ziba mwijuru amafi nayo aba mu mazi ngeweho nibera mu rugo aranyereka nkanyurwa amakosa nkayabura ijwi rye ringuma mu matwi Rinyongorera nanjye mitango porora kuruhande rwe niho nzicara niho nshaka kuba hafi ye niho nshaka gutura aho ahora nyereka ahora nkopeza nkamugurira amata Hey hey akanywa mata hey hey akanywa mata hey hey akaramata gucura inkota nibyo bimbamo kwiga cyane si nk'ibisho biri tubiri urumva tubirumva ni ibintu nk'ibyo ngibyo ariko niyo umuntu ashonje buryo arukuna ririmba ako ajya muri stage kana yeso warasinze yari remix Kibazo nuko imbavu zanjye ziraturitse muri kano kanya. Sinzi nimba mpitira kwa muganga cyangwa. Oya we nta kibazo ugira ubwoba. Buriya wasanga no gusonza birimo. Buriya nibyo ushobora gusanga. Ariko aracyari karuse aya masaha muri kino gitondo iyo nzara. Bari inzara ibaho kuko. Biterwa n'igihe wari uherukira kurya. Amina. Ubundi inzara igomba kubaho birumvikana. Urana nk'iyo umuntu yashonje buriya hari n'ukuntu aririmba nabwo wenda. Dufate nk'urugero wenda dutekereze nk'umwe mu bahanzi bakomeye. Uririmbye nk'umuntu wariye si. Oya oya no no washoje ushobora kurimba wenda ushobora kurimba indirimbo ko ati iyo ndeba kawunga ndaseka nkabyina yeye nibishimbo yeye kuko turi burye kuko turi burye urumva biterwa oh my goodness ishimye twa umuntu twabazaniye umunsi yaba entertaininze bishoboka nimujye kure naho mukanye gira ngo mwabibonye rero umutumirwa wacu nta wundi yari comedian Lucas ariko ngira ngo nizere ko mwanezerewe nge n'ubu ngubu imbavu ziracyari kunje beriwe Lucas Kayitare yawe ngakonga ku yukavuga hari ngo ati ruta iyo ukavuga hari ruta ruka Kayitare ruka kandi ni akarewa nakazi kawe azagira ngo bamwibye impano Okay, turakomeje rero. Tugiye kuvuga kubijyanye na ibyabaye last week Kigali Next Top Model. Pascal wari utahabereye, byari bimeze bite? Nari mpabereye ariko ubundi mwari muri hehe? Manze mumbwire. Mu bukwe. Sigara wagisharagati cyangwa keke. Ku gatandatu wabishyikirije ngo mbeshye. Nari mu kigo ngo gusa. Ngo ubeshye. Ngiye simbeshye mu bukwe. Mvugishije ukuri nandi mu bukwe. Kristo yagiye gusenga ngiye. Wari wagiye gusenga. Oya, ibasenga buri munsi sinzi. Ariko Kristo kandi ugasanga uri singo.
Ekada ndi single nkaba nitwa na keke na gato n'ibikina n'icyo ndimo ndiye keke na gato oya gato nanuzi natente bas oya regura mu comedy asizanya ndushye ndigire gute ibintu byose ni comedy mbere nko kwa rubivuze nari mpari ako ndabahana pe mutumye nibuka ko mwarantengushya nari mpari byari byiza kama byari byiza surtout kintu nibuka cyari kiza cyane yari imyambaro imyambaro yari irimo yari myiza n'abakobwa bakoze modeling yari abakobwa gusa oya hari harimo n'abahungu bakeya ndumva narabonye nk'abahungu nk'abane cyangwa batanu gusa ego ufite ikintu byagendaga urona muri competition abakobwa bari yereka cyangwa abasore bakiyereka habagamo kwiyereka aho kujya ngo azimuhanzi kwitateninga hakaza wenda inzurunaka izije kwerekana imyenda ariko noneho harimo abamodo basanzwe babikora atari muri babandi barimo baratoranya okay tuva byarise ahama se ariko tubitekerejeho iyi Kigali Next Top Model yabaye Rwanda Next Top Model ugereranyije nibyo tubona azine you know Victoria's Secret show Rwanda hariya naho it's n'abamodo biyerekana still nibo bajya bari kuko mu byukuri twanabigarutseho kenshi mu biganiro byacu byashize it's all about umumodo umwenda ubona kwera umumodo yego wowe ubonaga wewe itandukaniro azin what's improved nyine byabaye improved this okay turebye nk'abantu bagiye berekana imyambaro wenda atari muri competition déjà bari abantu ubona ko bari selected ukuntu c'était parfait harimo amutipe nka Jay kugize kumwakira hano mu kiganiro oh hari harimo n'andi masura mashya ariko ubona ko kama ari abantu bazi ibyo barimo ubona stage bayizi barayize ibintu nk'ibyo ngibyo ariko se watubwira nyine kuri icyo kintu cyabaye cyo gutora umunyamideli rutabandi bakurikije kise cyane ko ari n'umurundi kazi yavuye mu kindi gihugu cyagenze gute ufite uwo batoye n'umurundi kazi w'umunyarwanda kazi kuko afite umubyeyi w'umunyarwanda n'umunyarwanda when Rwanda next stop ndumva bari gutora umunyarwanda papa ni umunyarwanda mama we ni umurundi kazi ubundi icyo bagendeyeho na okay narabikunze ukuntu baranababazaga bumve nyine nivo ya intellectuel yabo bumve nibaho ko umuntu ashobora no kujya wenda muri France cyangwa akajya ibibazo babazaga surtout byaga byerekeranye n'ibyo bakora umwuga nyine urabikunze wabitangiye gute ibintu nk'ibyo ngibyo ikindi bagenderagaho bien sûr ni élégance élégance mu kwerekana imyambaro bakareba kushize ubwoba bakareba hate yawe ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo wenda uraze kutwereka aka video kuko byari bimeze hagati aho ariko se watubwira ni nk'ikihe kintu cyakwatiye sinzi wakunze cyane muri fashion ese ni kihe kindi nanone utakunze muri ya Rwanda Next Top Model urakoze kuba imbaza kandi kunze ko ubanje kumbaza ikintu nakunze burya hari umuco tugira ugasanga umuntu buri gihe bibi abizana imbere aho kugira ngo azane ibyiza ko ndabikunze ko ubanje ikintu cyiza njye kintu cya mbere nakunze stage yari nziza runway yari ndende ku buryo ubona umuntu cyane rwose aho babaga wicaye hose washoboraga kubona umuntu kuko yari iri hejuru urabona bakoreye muri aliya matente yo muri Kigali niho bakoreye noneho wari hasi ariko stage iri hejuru amatara ari meza wana byari byiza na déroulement ya event yari kuva nyine event tangira wabonaga ko biri ku murongo pe wabonaga atari kuvuga ngo ngugiye hariya ngo urashagaraye n'ibiki byose nabyo byari byiza ariko no gutorantekeza ko byabiri fair ari njye kuri kote y'ibintu nyine mbona bitari biryoshye cyane ikintu cya mbere my gosh barakerewe bakiriye mu masaha atatu gutangira cyane rwose byagomba gutangira abantu bicaye umva abantu bicaye byagomba gutangira saa 12 byatangiye saa 3
Oh my god. Ntabwo se natatu gusa ahubwo. Noneho byari ikibazo cy'umuriro. Okay. Ikindi jury yari hari ntago nsinzi nge ntago nzi ukuntu nabivuga nabonye. Okay, hari harimo umunyarwanda kazi umwe ngo wabikoze London, bazanamo umugande kazi, bazana nabandi babiri buruhu rwera. Ariko ufite ntago twebwe twabikurikije ntago on savait pas la définition. Cyango se ama abo bantu bari bandi ntago tuzi niba bari qualified ntago wenda twabwo ntago wabanje kuba bari kuba present en fait nako bavuga ati dufite umujaji afite experience ni nibyo mwashaka oui ça l'est très mieux byari kuba byiza kurutaho okay kabayeho gato ariko nakubona nyine nukwihitira urumva ko nari impari nziko kabayeho ariko nta kintu nabonye nabonye kama nako karimo akabaza ukuntu nyine nimbeho byumva kwera gukererwa na entertainment hari kuna itari iryoshye cyane ko ndumva haje Dr. Cloud ako hari n'undi muntu wari bateganyije ntiyaboneka ufite muri organisation yo haje makabaza ariko ibindi déroulement c'était bien ndumva byari byiza uretse ikibazo cy'umuriro kandi birumvikana umuriro ntago teguza wasake muri bagombaga kubigenza bihangane Nuko wakoze rero kutubera muri Rwanda Next Top Model. Ubutaha ariko ntimuzantenguhe. Utahubwo tuzajya kuri stage. Tuzaba twabaye Lucas wa gatatu natwe. Eh nitwebwe tuzaba performing. Ako ubundi what if natwe dukoze ibintu nk'ibyo kugo nge ni precise. Ntakibara umujaji. Impano zacu ziratandukanye turaza kubyigaho. Eh turaza kudesida nyuma. Uze kuturebera impano. Okay, yewe nzaba umujaji. Uzaba umujaji. But you wanna say no, what do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go, what do you mean? Oh, what do you mean? Since you're running out of time, what do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? You're so indecisive, what I'm saying. Trying to catch the beat, make up your heart. Don't know if you're happy or complaining. Don't want for us to win, where do I start? First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, making love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Said you're running out of time, what do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? You're overprotective when I'm leaving. Trying to compromise, but I can't win. You wanna make a point, but you keep preaching. You had me from the start, won't let this end. First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, make a love all night. First you're up, then you're down, and in between. What do you mean? Oh, yeah, yeah, yeah. When you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? I wanna know. But you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? What I'm saying, trying to catch the beat, make up your heart. Don't know if you're happy or complaining. Don't want for us to win, where do I start?
First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, making love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Naha dusoreje ikiganiro cyacu The Real Woman, twizere ko mwanezerewe nk'abashyitsi umutumirwa wacu umukomedian bishimye ndetse na kariya gakomenti dushizeho kuri Rwanda Next Top Model, twizere ko byabanyuze cyane. Nimwe bagirwe kudufollowinga kuri Instagram, Twitter ndetse na Facebook ni Rwanda Real Women Rwanda, Women Rwanda. Kandi nama comments yanyu aba ari meza muya twohereje iyo nimero iri hasi niyo mushobora kohereza kuri WhatsApp. Surtout ko twatangiye season ya kabiri turifuza ko muyigiramo uruhare cyane, mutubwire tubazanire iki tubakorera ibyifuzo byanyu birakenewe cyane. Abantu baba mushaka ko tuzana n'ibindi byinshi mumva mwifuza, karibu rwose muhaye ikazi naho utaha. Murakoze cyane, bye. Imana ibarinde. Havande vanga kongera, Dr. Cloud Ashaka, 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 Avazago, Abashi, Azacha Kureka, Ube. Ndonga Sero Kureka, Avose. I'm gonna say, yeah man, hallelujah. DJ, come on. Yeah man, I'm gonna say, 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 I'm Avante va a conquera, doctor Claudare, se ve. Avante se va a conquera, doctor Claudare, se ve. Everybody stand up! Doctor Claudare, everybody stand up! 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 Doctor Claudare, conquera, venga a conquera, la puta. Y yo, yo se lo pone, avante se. Don't say,
I will say,